batubyaye baradutsirikishije twe tutsiritse mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri wambaroze maze kurya ni wabara ubwo buroze ingaruka bwangizeho ndacyayivuga bwese bujya mu mubiri bwica abasirikare bose uruhu rwanjye mpinduka nka nyamweru navuwe n'abahinde narateze indege tera nkunga wanjye anyuriza indege navuwe n'abahinde bahinde bande byo ati nturi pasteur ntendewe turafatanya n'Imana turakuvura nibo barebye mu maraso basanga ubufendo nakorewemo uburakazi bampa imiti nayo y'amezi atatu n'igice niyo kwisiga mbanda muzukanye mbanda rurokotse tutarogerwa mu masoko tutarogwa n'abapagani nimba tugeze mu rwego tutarogwa n'abantu binywera inzoga mu kabari tukaba turi kurogwa n'abantu bafite bibiliya mu kwaka banavuga mu ndimi kirango imisi tugezemo yose mibi ku buryo buteye ubwoba rero ndanaburira n'abavuga butumwa bagenzi banjye murya kagabuye bahanuzi bagenzi banjye murya kagabuye twahagurukiwe ishyamba si ryero barashaka kutumaraho barashaka kuturangiza imbaraga zacu ziri kubananiza mwiyeranje murya kagabuye ako tuganira ku bintu bibiri hari umwifato cyangwa se imyifato y'abakozi b'Imana cyane cyane b'abadamu hari n'ishyari mu bakozi b'Imana kudashyigikirana ku bakozi b'Imana nibyo bintu turaza kuganira ho bibiri ese koko umudamu ukorera Imana biragoye ko mu rugaki aca bugufi ku mugabo we ese koko birakwiye ko umukozi w'Imana mugenzi wawe ajya ku karubanda kagusebya azi nimero yawe azahutuye azahusengera ubone mere njye nkura nari nzi ko ntangegeraza bamukozi b'Imana ariko ntangiye kugenda mbere nyine nkiri mutoya ubwo nyine yari pana mu gakiza nkiri na muto bisanzwe numvaga nyine bavuga ngo umukozi w'Imana nkumva nyine ni umuntu uraho ariko maze gukura ngeze naho mbakenera nsanga harimo ingegera wa undutumira akareba hagiye ngo hari ndakura iki ndakura nde nsanga mbonye amakuru ba gospel harimo ingegera wa undukurwanya gira ate yakagushyigira kubwira ati nshaka kuzamuka nsanga mu bantu bose abamwe abantu bose nonaho nkuriye nge ndambona harimo ingindi ingegera zitaga abakozi b'Imana zakoze genocide numvaga nyine njewe umukozi w'Imana ari wa wundi dushakiraho uburuhukiro urabajije ngo umugore uvuga Imana cyangwa se wamenyekanye cyangwa waba umustari biroroshye guca bugufi mu rugo mu rugo rwe biroroshye ese ashobora kuba ari ingare mu rugo ashobora kuba ari ndavuze ngo yahageze mu rugo bose baraceceka ndiyo bwana aha ndagusubiza ariko ninza kugusubiza ndatanga urugero muri bibiri ariko nanjye nitangeho n'urugero kuko nijye mugore nzi dufasha abantu mu myumvire bitiranije ibintu bitiranije ivuga butumwa no gukora umurimo w'Imana nifuhe ry'umurimo w'Imana no kuba warondora abanyabyaha kuko keraho inkiri umukobwa hari icyumba cy'amasengesho twabagamo iyo wazaga uri umunyabyaha wa uri umusinzi n'umusambanyi uki hari yerekwa twakubonagamo nk'abaguri uri umusambanyi twabonaga uri imbwa mu mwuka twabonaga uri imbwa tukaza guterura amatwi tukanaga hanze tukagukura mu bantu ubwo se nimba twaranaze tugakora abantu mu bantu bivuze ko ni wacu twanagaga abantu terwa n'umwuka wera hanyuma iyo twabonaga umuntu ari umunyabyaha bikabije twabonaga ari nk'igitebo cyuzuye amasi ugahita ugenda ugaterura nk'uterura igitebo kandi ukumva uri mu mwuka n'umuntu aba agafite ibirojana ugaterura ugahita unagahariye abantu dusobanurira abantu bikwitiranye ibintu mu bwoko bw'Imana bugira amahoro ngo bagurukanye umugabo witwa Sisera mu igare ngo baramuvudukana Uwiteka arabashyigikira dukena abagore babaduka ariko dukena abagore babaduka muve muri WhatsApp tubaduke muve mu magambo tubaduke muve muri commentaire zo gucunga icyo mama Marionelle yavuze tubaduke
ngo arabaduka umugore we ntwari mu mwanya icya mbere mu mwanya no rugo rwanje kuko utororo sinajya kuryubaka urugo rwanje rutubatse yewe ntabwo nahereye ku itorero sinzishinga nabahereye ku itorero kuko Paulo aravuze ngo yabikrititseho ni gute umuntu ajya kuyobora itorero iwe kuyobora biwe byaramunaniye ikintu cyambere mu mwanya n'urugo rwanje umugabo wanje abana banje iyo maze guha umwanya urugo rwanje n'abana banje amubwisaha mbangarukiye mu rugo bikaba ngombwa ko banyakiriye batinze nohereza aka message akambwira tutuza tuza aho urangiriza urambwira nimba rukuza kumfata kafata nimba rukumbwira ati urira moto umwe plaque moto ikuzanye urasanga mpagaza ha mu ngo zacu tumenya kuzikurikirana abana bacu bafite uburere kuko tubaho umwanya ntabwo twirirwa dutera zaharura mu rusengero ntabwo genererwa nterahariura mu rusengero ngo nirirwe mu murayo mfata igihe cyo kwegera abana nkareba nemba no mu makayi bari kwandika neza hari nimba bafite uburere nimba bari kurya ibiryo byuzuye intungamubiri kuko ni nange ubitegura rero nagira ngo mari impungenge abantu banamiza bagashaka gufata abantu b'Imana badamu bakorera Imana bagashaka kubamenyera babakubitera muri ntamugoro kwekuza kuvuga ibi Yesu yarabikemuye bagashaka kubabona nk'imbobo nk'ibirara nk'ingare nk'abasazi ibintu twagiyemo turabize tuzi uburyo dukurikira Yesu tugakurikirana n'urugo rwacu tuzi uburyo dukurikira Yesu tugakurikirana n'imiryango Imana yaduhaye kuko izi ngo tuzazibazwa imbere y'Imana ababana Imana yaduhaye kubyara tuzababazwa aba bagabo twashatse uyu ni umukoro ukomeye Imana yaduhaye tuzabibazwa ni tugera imbere ya data wa twese rero musigeho mutuze musigeho umugabanye ibintu byo kutwinjirira no gushaka kumenya ibibera mu ngo zacu mutaranahagera kuko ari n'abantu bashaka kuvuga ibibera mu ngo zacu tutarana bahakaribu ndabizi neza ko uri mu badamu ni babiri nimba atari batatu reka nge ndibuka babiri bavuze ko muri ibifaro amarione mu ijambo byagutse kwita igifaro warushatse gusobanura iki uriye n'ubugare aka ntaho bihuriye ubugare no gutukana ubugare no kubwira abantu amagambo barya donc ingare ikintu kiranga ingare no gutukana no kutumva no kudahugurika yego reka rero mbigaruke hari imwe mu kiganiro nabonye cyakozwe n'umupasteri gose maze giye mu bushumba witwa zigira inshuti Michel gikora kuri chano imwe yitwa Zabukana none inza no kubona ikindi kiganiro wari wagiye kubwiriza ahantu mbona mu commentaire y'umukobwa witwa Wase Claudine sinibuka izina rye neza tejo bundi mwavugaga musebye ibifaro ati none wagiye kugira ute kwavaka ibifaro abantu badashobotse Michel zigira inshuti uko yabisobanuraga umvaga nyina avuga yuko kwita ibifaro atibaze nk'umuntu witwa igifaro mu rugo rwe shushanya urugo rwe kuntu rumeze bo ku ruhande rumwe roshikoma abantu bamwe bakabyumva urundi bakabyitirira umwuka w'ishyari kuba byo haba ikintu gitumwa abantu babyibazaho gutyo mwebwe ntago mfata nk'ikibazo n'iryo shyari twavugaga twaherereho bisanishwa n'iki cyangwa se sinzi n'intego hagati aha abantu baba bafite kuko hari igihe yaba afite intego irenze uko ngiye kuvuga hari igihe umuntu ashobora kugira intego yo kumanura izina ryawe cyangwa wenda akagira intego yo kurizamura kuko hari umuntu ukuzamura ari uko akurwanije akenshi na kenshi hari igihe umuntu akurwanya agashiduka kuzamuye uzarebe ni Denise yo bayikubise hasi uzi kugiye kwishwanyuza aho gurushaho kuzamuka banza ati bifaro tumaze kuba byinshi reka mvuganire bifaro cyambere yewe ndi mu bantu biyise igifaro ntabwo nabyiswe yewe kuva na kera nakunze kwitwa amazina mu murimo w'Imana reka mpere ko niswe yewe ndibuka ndo umukobwa bubyutse bwari mu rusengero aho bita ikibabara kuva na kera ndo munyamwuka ntabwo nuzuye umwuka ngeze i Kigali
sinuzuye n'umwuka ari uburyo bw'ubweskoro kuva na kera mpingira mama Margarita nari umunyamwuka izi mpano ntabwo nzigize ngeze ikigali bankurikire habwo bibiranye guye ngeze ikigali habwo mpano yangeze ikigali sinkoreshejwe ibitangaza ngeze ikigali habwo n'ukuri kona nabo hangarije vuba byo nibyo nakoreshejwe bya danje habwo byigeze bifatwa bono mama arafashe nkuru birenge ku butaka nguruka bono mama arafashe inkuba yashije mu rusengero bono mama arafashe ndi kusengera umwana utavuga akavuga bono iyo mama arafashe ndi gusengera umwana wapfuye akazuka byo ntibyafashwe kuko nigeze amenyekana intare niduba ahubwo hamenyekanye Goriyati wapfuye aho muri urwo rusengero nkoreshwa ibyo byose ibyo bice mvuze umuntu wagiye mu mwuka anyita izina ryitwa icyuma gityaza ikindi wa mutavuga icyuma icyuma yaje icyuma yahageze icyuma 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 gityaza ibindi ibi bintu nimubibaza muzabibaza na Reverend Ntambabazi umubyeyi nkunda gira amagambo yubaka abandi utagira urwanya abandi Reverend Ntambabazi muri icyo gihe nitwa igifaro icyuma Nizi saha wanyita cyuma nizi saha waracyari mamagara icyuma biti cyuma banyise icyuma gityaza ibindi kunyita icyuma gityaza ibindi cyo giye byatewe n'iki iyo gyewe hari imbaraga imana yistaye muri ibi birenge byanjye niyo mpamva kenshi muzabona nkunda kubyina cyangwa gutera rura mukabona nk'ubisupuguru hasi bamwe bakagira ngo kuraturitse cyangwa nkizamura nka kubita ibirenge hasi gyewe nzi estraso y'imbaraga iri muri ibi birenge nk'ubisi kirenge mwiteraniro murwaye waba diamond ata control waje kurwanya iteraniro arazezengera urwaye arakira ufite impano za zarazemye yuzuzwa ndebe twe tuba dufite ama matieri zikorana n'uwiteka tuzaho imbaraga zacu ziri kuko Samson yaraziko ziri kumusatsi iyo nakubitaga ikirenge hasi impano zose mu rusengero bahitaga buzuzwa uhanura ugira gute nuba kwizina ngo ni cyuma gityaza ibindi ndashaka ahubwo abantu barimo abantu bashaka kunkoraho deba babahere kuri ayo makuru ya kera mvuye mu cyaro nigereye ikigali nigereye ikigali nifite n'ibintu by'inzara ariko ntafite umwuka burya gusonza kube no gusonza mu mwuka iyo mu mwuka hahaze bigukururira ibiryo byo mubiri nigereraho bita mu kove kimisagara kimisagara mpakora umurimo w'Imana bitari nabito yewe mu bantu banzi mu isura yo kutambira Imana gutambira Imana ndabyibuka Imana ime Imana yo kubyina nari mu ishyamba ninjoro samuna ndi kumwe n'abahanuzi 12 turi mu mifatango turi mu biti nkuko kubyinura manuka ntambira Imana imifatango ishishimura maguru Nizi sanda cyafite ibi inkovu imifatango iranshishimura sinabyumva Imana irambira ngo nguhaye impano yo kubyina kandi giye uzajya ubyina nzajya nkizindwara mukovera kuko ariho natungukiye nkigera ikigali nkajya nkubita ikitwa umuziki nta ninjya nta ningomirimo wowe uyu muntu ubyina nta ngoma nta mashye nta ki kandi ukagira rhythm hajya ntambira imana kuko umwe ko kubyina iyo yaje niyo nta muziki nkoze muri matsiere z'umuziki kuko gutambira imana no kubyina ni iki gyewe ndi mu kazi ko gusengera abarwaye bamwe bakagira ngo wenda hanini nibyo ndi guhaga nindi gera haramezi 7-8 nkayitambana bagahamagara umugabo wanje batazakwicira umwana urumva batangiye no kwinjira mu buzima kunyinjirira mugaba tumwana mwica gute se kandi iyo njyana nuko gutamba aribyo bivamo bwo bushomba murimo mu muregesha aribyo bivamo gukira aribyo bivamo kuko iyo mugabo washatse aranze azi uburyo nkorana n'Imana azi ko afite umugore utari indyarya azi ko afite umugore ukorana n'Imana nawe ubwe hari igihe ambwira turi mu rugo ngo nzu ndambika ikiganza mavutangi arayemera hanyuma aho mukove bahita banyita danse mbona ibitero byaje guhiga abantu b'Imana mbona imbaraga z'ibitega n'amahembe mbona inama zihagurukijwe zo kwica abantu mbona inama z'abarozi zahagurukijwe mbona ibyo bohereje
mbona ibintu birekereje abantu b'Imana kubangiza muri je numva ndi gifaru kigiye guturikiriza ibyo bintu cyane ndangije mita mbihuza n'ijambo Paul yavuze twe dufatamira ibitekerezwa bitaragera mu bikorwa dufata impaka tugakubita hasi ndangije ndavuga nti ndi gifari ibintu byose bizaza nzabituritsa utu turozi bohereza ntituzandasa utu tutambara bahagurutsa ntituzandasa utu tunama tumenasa ntituzandasa barangije bambwa ati igifaru nyine bansobanurira bice nk'umusefire ntabwo bavuga ibintu byose ati kandi igifaru gishobora kurasa ibintu byose cyarimwe hose cyarimwe ibintu byinshi cyarimwe ese nk'umuntu utinyuka kaza kumanura ipeta ry'igifaru wagiye mu mwuka ahubwo jya mu mwuka n'ujya mu mwuka nawe ahubwo uraba ibi bintu hari n'umunyamakuru wabibajije umugabo wanje aramubaza ati iyo umugore wawe yicara ku mbuga nkoranyambaga akita igifaru ubifata ute nk'umugabo mwasezeranye ivangamutungo ubundi yarari mu kihe kirere rero ikirere cy'abanyamwuka abanyamubiri baragihiga abanyamubiri bagikoraho depa abanyamubiri barakirwanya imisi yose kirere cy'abanyamwuka nta munyamubiri ukemera kandi kindi aba bantu nimba ari nange banavuze bibiri ivuga ngo kimwe ni mwemerane siko twasomye mbere yo kubivuga nawe urimo mu bakozi b'Imana umuntu wese arakosa turabakozi b'Imana ariko ntituri Imana twagira intege nkeya ariko icyo nemera ku bakozi b'Imana nuko bahanana hari waciye nyibura mu gikara akavuga ati biri ukora rwose no gukora murimo w'Imana ariko ibi nibi ngi buzabireke nibura bishobora kubangama nk'abakozi bagenzi bawe cyase muhuriye ku murimo bati birayigira bishobora kuba hari ukuntu bibi donc bitubangamira hari waciye mu gikara nibura hari waciye mu gikara kubwira ngo ashobora no kubivuga kuko yumvise ko hari umuntu bamwandikira akamubwira ati ari kuri ya mugore bitebye ariko se ahuza ayo makuru yabwiwe n'abantu akaza kuyakubwira nyizina akakubwira ati twarurya cyangwa twarurya cyangwa nibya bindi nyine n'undi twavugaga hari wakuganiye akubwire ko atari byo mwabano tuvuga ko muhuje gukora Imana basa n'abari bose babivuze kuriya nta muntu wigeze aca mu gikari ngo abimbwire ahubwe ryo rikaba ari naryo kosa ari bi ubundi umukozi w'Imana mugenzi wawe nimba uzi ubwenge umurusha imyaka murusha no kuba umuhanga mu kuvuga waramutanze izuba mu kuvuga kongera uko ndi no mubyeyi ubatse urugo mubyeyi ubyaye inshuro zingana gutya ubyo ufite imyaka 45 mubyeyi wubatse amateka mubyeyi watangiye ivuga butumwa kiraga kobwa gahingira amafaranga mubyeyi wageze Kigali ntiyandareka ahubwo akajya mu by'Imana mubyeyi nkanje ntabwo baza kumuvugira ku mbuga nkoranyambaga ntabwo waza kumuvugira ku mbuga nkoranyambaga ahubwo waca mu gikari kuko telefone zanjye zirazwi deza nabo banyamakuru baba barabuze uburyo bamanura izina ryacu bakaza kutuvugira ku itangazamakuru baba bazifite twabonye banazibabaza bakazimana hari umuntu uherutse kubaza nimero yanjye muri komantere mu kinyamakuru kimwe abaza nimero zanjye bamusubije nyiri ikinyamakuru amusubije ijambo ritari ryiza urya ntabwo Imana iba yamutumye ahubwo abafite umwuka w'ishyari ryamuzonze n'ubujajwa n'uburere buke na bwa bugegera wari urimo uvuga akaza hano ku mbuga nkoranyambaga kurembuza abantu nabo babuze uko bamutuka wo kubabwira ati Mose mwigire hino tumuhe burya nicyo kiba cyamuzanye ntabwo aba yatumwe burya nicyo kiba cyamuzanye ntabwo abaje guhugura nyuma y'indi minota 11 nyiguhagura kuvuga urundi ntumenyerwe nkuteretse mu mavuta kutazamenyerwa bwo sinzi n'impamvu abantu bamo bamenyera kandi revera aranteretse mu mavuta kutamenyerwa we na njya amafaranga ya ntabwe skoro nta mitwe ukambona kuri tere nakutazaho nakiye ugashaka kunzimya ntabwo bizakunda n'ukuri ndarahiye nibizakunda uromaze impungenge abantu bakritika ku izina ry'ibifaru
mbamaze n'impungenge ubundi wowe uri iki ko nagaragaje icyo ndicyo ahubwo hari nirindi nise nibatara batavuga ry'umwambi umwambi userenye umwambi naryo mugire muri koreho deba zaburi nshya temira abantu mukore na deba ku izina ry'umwambi ndababara nugera kuri iki kuri iyo ngingo nange mfite ukuntu ndi kubabara ndi kubabazwa n'abantu bafite iyo titire yuko ari abakozi b'Imana ariko bari gukora ibintu bigeze mu rwego rwo kwica umuntu kwica umuntu ubwicanye ibi nkubwira njye mfite n'igikomere cyabyo ngiye mu kwezi kwa 11 naririye uburozi ku ruhembe nagiye kubwiriza uburozi ngaruka bwangizeho ndacyayivuga bwese bujya mu mubiri bwica abasirikare bose uruhu rwanjye mpinduka nka nyamweru navuwe n'abahinde tutarogerwa mu masoko tutarogwa n'abapagani nimba tugeze mu rwego tutarogwa n'abantu binywera inzoga mu kabari tukaba turi kurogwa n'abantu bafite bibiliya mu kwaha. Yes, reka nizere ko mumeze neza, nizere ko mukomeye cyane muri amahoro, nta kibazo na kimwe gihari, natwe turakomeye. Turashima Imana wowe utameze neza kubera impamvu z'ubuzima kubera isi yahangane no buzima nikisimira to twishimye tunababaye ariko tujye dukomerera mu bihe byabyo byose byabirimo igihe cyawe burimo cyose nimba ufite ubuzima ubaye mu butari bubi bigutere cyangwa se bibe impamvu yo gushima Imana nibwo nabubi bigutere impamvu yo gushima Imana ahubwo ni babo bibigutere impamvu yo kuyegereza cyane nubwo atari byiza kwegera Imana turi mu makuba ariko nanone nyine hari gihe icyo gihe kibidusunikira ni nako kenshi abo ku isi tumeze ariko tujye tubigenda tujye twegera Imana mu bihe byose niho buriya n'ubundi ugeze mu bihe bibi niho Imana yibuka ko wahoze imbere yayo apana kuhajya ari uko ugeranijwe n'amakuba. Kuri screen zacu turi kumwe na Marionnaire subwa mbere tuganiriye yewe Imana inabyemeye ni bwabo bwa nyuma kuko nshobora kuzangaha bugakejo ntariho nshobora kuzangaha ejo ntaba ariho ariko ntaga ariko tubyifuza nanjye navuze ni ubuzima nikisimira turavuka tugapfa mu bwiriza arabivuze turababara tukishima uwavutse azapfa rero ntago tuzi isaha n'igihe niyo mpamvu bibiri tutegeka kuba twiteguye kubera tutazi isaha n'igihe naba ndi kuvuga ejo ejo none navuga ejo nkajya acecekerwa gupfa tuzapfa n'umukozi w'Imana rero turi kumwe afite igiterane Bujumbura ku itariki enye ibwo ni iya mbere kugera kuri enye z'ukwa gatandatu abanyabujumbura abarundi turabatumiye mwese muzabimo aratubwira aho kizabera kugira ngo abazashaka kujyayo bazabane nawe tubahaye ikaze mama Marione murakoze cyane kuduha ikaze tungukiye kugiterane dore ko nkunda n'ibiterane n'umuhamagaro wanjye numva cyane uri kwerekeza mu biterane abarundi bo bavuga igikorane ni igikorane cyo kubohoka kizabera mu ishengero rya Gorogota umusozi w'uburuhukiro yego bafite ukuntu rero bandika publicity yabo ibikaze ngo rikorera mu kinanira ubwo ni mu kinanira cya kabiri aveni nomero 32 urumva kuntu bazi no kuyobora yego cyabateguriye iryo torero ryabateguriye igikorane cyo kubohoka kizoremeshwa n'abakozi b'Imana bahani wacu cyangwa abo ngahi wacu nabo hakurya y'amazi kizoba mu magenekerezo mu magenekerezo ubwo abarundi baramfasha kubyumva ya mbere kwa kabiri kwa gatatu na kane ubwo ni iminsi ruheshi 2023 ruheshi wamenya ari ibiki noneho iki giterane kirimo abantu bazaturuka hanze muri Canada nige uzaturuka mu Rwanda abandi nabaho ngaho kizatangira ari kuwa kane kigeze ku cyumweru kandi muri icyo giterane nzafata n'iminsi yo kwakira abantu by'umwihariko mama nshoje giterane nzafata n'iminsi nk'ibiri yo kwakira abantu
by'umwihariko, ufite ikibazo ambaze, ushaka gusengerwa by'umwihariko, ushaka kwatura bya byaha byo mwibanga, intego y'icyo giterane ni ukubohoka mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri. Urumva bizaba ari fire. Twizere ko Imana izagaragaza imibu n'ibitangaza ku munyarwanda uzaba urimo wacu Marionel gatubyizeye dutyo. Reka dutangire ikiganiro n'isengesho kugira ngo tuze gukomeretsa bamwe babishaka, tuze kubera abantu benshi kigushe. Urakoze cyane Mana, turagushimiye, tuzahora tugusenga, tuzahora tugusingiza, tuzahora tuvuga ko wera, tuzahora tuzi imbere yawe uko bwije n'uko bukeye, kuko twarahageze tuhabonera ibintu byinshi byiza. Mu kuboko kwawe harimo ibintu byiza. Urakoze, tugiye kuganiriza abantu bawe waremye. Ntabwo twamenye ikimitima abantu ishaka, niyo tuzi ko tuvuze ibyiza dusanga abo byababereye bibi. Twavuga ibibi ahubwo tugasanga byababereye byiza kurushaho. Ariko umunsi akanwa kacu ugahe kuvuga iby'imitima abantu ikeneye, ibyururutse imitima. Turasabye ngo ubwiza bwawe bumurikire umuntu wese uduteze amatwi, uduteze amatwi ababaye, umuvura umubabaro, uduteze amatwi arwaye umuhe gukira, uduteze amatwi ashonje umuhe ibyo kurya, uduteze amatwi yaravuye mu ishuri umuhe ubushobozi asubireyo. Kandi iki kiganiro kibera umuti umuntu wese ugikurikiranye. Mbisenze shima mu izina rya Data wa twese, Umwana n'Umwuka Wera. Amen. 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 Murakoze cyane. Yego. Murakoze. Reka tubahe ikaze. Nyumveme ikaze cyane katari ubwa mbere tuganiriye hano, asanzwe ari nko mu rugo kuri Baraka. Rwose si ubwa mbere tuganiriye, si n'ubwa nyuma. Ndahari ku bwanyu, ndahari ku bwanyu. Umuntu wese unyifuje ngo tuvuge iby'Imana ntajya mbura. Inteko utazambonamo ni y'abaneguranyi, y'abarwanya iby'Imana cyangwa abarwanya abantu b'Imana. Ariko umuntu uzampamagara uwo ari we wese ndi tayari, uzampa uburenganzira bwo kuvuga iby'Imana ashyize muri iki. Imana ibahe umugisha. Imana iduhane umugisha. Mariyo rero nateguye ko tuganira n'ubundi bidatanye ni ijambo ry'Imana. Nshaka ko tuganira ku bintu bibiri. Hari umwifato cyangwa se imyifato y'abakozi b'Imana, cyane cyane b'abadamu. Hari n'ishyari mu bakozi b'Imana, kudashyigikirana ku bakozi b'Imana. Nibyo bintu turaza kuganiraho bibiri. Ese koko umudamu ukorera Imana biragoye ko mu rugaki aca bugufi ku mugabo we? Ese koko birakwiye ko umukozi w'Imana mugenzi wawe ajya ku karubanda akagusebya, azi nimero yawe, azahutuye, azahusengera? Ubone imbere njye nkura nari nzi ko ntangegeraza abakozi b'Imana. Ariko ntangiye kugenda mbere nyine nkiri mutoya, ubwo nyine yari pana mu gakiza nkiri na muto bisanzwe. Numvaga nyine bavuga ngo umukozi w'Imana, nkumva nyine ni umuntu uraho. Ariko maze gukura ngeze naho mbakenera nsanga harimo ingegera, wa wundi utumira akareba hagiye ngo hari ndakura iki, ndakura nde, nsanga mu banyamakuru ba gospel harimo ingegera, wa wundi ukurwanya agira ate, yakagushyigira kubwira ati nshaka kuzamuka. Sanga mu bantu bose abamwe abantu bose nonaho nkuriye nge ndambona harimo ingindi ngegera zitaga abakozi b'Imana zakoze genocide. Numvaga nyine njewe umukozi w'Imana ari wa wundi dushakiraho uburuhukiro, ariko ni babandi basigaye badutera imibabaro, bakadutera kutajya imbere y'Imana. Reka nkoreshe iryo jambo ry'ubugegera, nibyo biraza kunyorohera. Ari ubwo ari wo bivuze ndarurokotse. Ari ibyo bivuze byakwandikwa. Ari ibyo bivuze byakwandikwa. Arabantu benshi nyine nge ndo mu Kristo. Kubera Baraka TV hari abantu bavuga ngo ni channel ya Gikristo. Nge nkora ibintu byose, nkora Gikristo, njya mu buzima bw'abaturage, nkora ibintu byose. Rero nge nyongeze ku kiganiro cya Gikristo, ngikora nk'umukristo. Nyongeze ku kiganiro cy'imirire, imibereho, nkajya mu mirire, ngikora nk'umuntu urya. Ibyo bintu ndagushyigikiye kuko iyo ni demene y'abantu b'iwacu. Mama ashobora gufata umurimo umwe, mama umbyara ashobora gufata umurimo umwe akawuhingamo soya, ibinyobwa,
ibishyimbo amateke imyumbati ngenda njya kumusura nkajya mu mirima nkareba akajagari karimo k'ibintu byose imikunde ibishyimbo by'ibishiramujenya byo ntabwo abana babizi ugasanga ibintu byose biri mu murimo umwe nese mama ko ufite akavuyo mu murimo atireka reka ati ibintu byose urahinga imana ikeza yego urahinga imana ikeza cyari kera cyane ari kera gahoro urahinga tu mu murimo none no kuri baraka naho byose muhinge turebe iki kizera kurusha ikindi ko byagenda kose se bizera kimwe uko byagenda kose byose biraribwa byose biraribwa kandi courage imana guhagurukije uri umwana ukiri mutoya kandi ikindi tugushimira tujye dushimira n'abantu tugushimira ko witinyuka ugashaka n'abantu bakuze bazi ubwenge ufite umwuka wo guhamagara umuntu witwa ko akaze muri abo bari muvuga akakaza ukamuvugisha rero kuraje uzabigeraho kuko iyo uzamutse utyo uzakomera iyo uganira n'abantu bakuru urakura hanyuma reka tuganire navuze ko tuganira ku ngingo ebyiri mwa kino kiganiro hari ingingo ya mbere yo kudashyigikirana mu busanzwe n'umuntu mbere yigeze kuvuga ngo bari abantu mu mikorofone ati mbere bashyigikiranaga tari ku babaye nk'abanyarwanda baza ni wa mwuka nyine wo kudashyigikirana ibintu byose ambajije ndumva ndi kubyibuka ariko igihe nzagusubiza ntasomye bibiliya ubwo nanjye nzaba nabaye nageze muri iyo timu wari urimo uvuga yeyo nifashishije bibiliya binyorohera kugusubiza kandi nifashishije bibiliya bikugora kundwanya wo nkurikiye kuko ngusubiza nkoresheje ijambo abaroma igice cya 15 umurongo wa 7 haravuze ngo nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe kuri ijambo rivuga nuko mwemerane nk'uko Kristo yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe kugira ngo Imana ihimbazwe donke kwemerana ni ibintu bifite umusaruro wo guhimbazwa kw'Imana turi buze kuri vuga neza ariko reka mbanze ngusubize ku bibazo mbajije ndahera ku mugore no ndahera kuri uwo mugore mbajije urabajije ngo umugore uvuga Imana cyangwa se wamenyekanye cyangwa waba umustari biroroshye guca bugufi mu rugo mu rugo rwe biroroshye ese ashobora kuba ari ingare mu rugo ashobora kuba ari ndavuze ngo yageze mu rugo bose baraceceka ndiyo bwana aha ndagusubiza ariko ninza kugusubiza ndatanga urugero muri bibiri ariko nanjye nitangeho n'urugero kuko nijye mugore nzi ubundi nijye mugore nzi kugira ngo njye kuvuga undi mugore wa hano wino byagora nigenzi nigenzi nditangaho urugero mukara pidoti ariwe Debora yari umugore mugenzi wanjye ahubwo aha turaza kureba uburyo abantu bitiranye ibintu turaza kureba uburyo abantu bafunze mu mutwe ubwo bwoko ari urimo uvuga bw'abantu bitiranye ibintu bashobora kubona umuntu arwanisha ka ry'umurimo w'Imana cyangwa arimo ashakira Imana abanyabyaha harimo ashaka ko izina ry'Uwiteka rihimbazwa yaba ari no mu mwuka w'ifuhe bitewe n'ibyaha bakagira ngo ni uwo abafuha bakagira ngo nari mvuga ati muteke ibi muteke mu mukorope mu bari kwitiranya ibintu ni nk'aba bandi bitiranya gusirimuka n'ubwibone abarukorenge mbibona iyo usirimutse bavuga ko wibona reka ahubwo dufasha abantu kumva iki kintu dufasha abantu mu myumvire bitiranije ibintu bitiranije ivuga butumwa no gukora umurimo w'Imana nifuhe ry'umurimo w'Imana no kuba warondora abanyabyaha kuko keraho inkiri umukobwa hari icyumba cy'amasengesho twabagamo iyo wazaga uri umunyabyaha wa uri umusinzi uri umusambanyi uki hari yerekwa twakubonagamo nk'abaguri uri umusambanyi twabonaga uri imbwa mu mwuka twabonaga uri imbwa tukaza guterura amatwi tukanaga hanze tukagukura mu bantu ubwo se nimba twaranaze tugakora abantu mu bantu bivuze ko ni wacu twanagaga abantu terwa n'umwuka wera hanyuma iyo twabonaga umuntu ari umunyabyaha bikabije twabonaga ari nk'igitebo cyuzuye amase
ugahita ugenda ugaterwa nk'utero igitebo kandi ukumva uri mu mwuka n'umuntu abaga afite ibirojana ugatero rugahita unagahariye abantu dusobanurira abantu bikwitiranye ibintu mukarapidoto yo yahagurutse nk'intware yicariye munsi y'igiti cy'umukindo muri mu giti cy'umukindo anje uvanga twiga bibiliya ntabwo umuhanga akunda kuvuga yo yize ahubwo umuhanga ayo yiza mugaragara aho atiriwe yavuga reka nivugira mu karapidote uyu yarebaga munsi y'igiti cy'umukindo icyo giti cy'umukindo cyabagamo imitiba y'inzuki icyo giti cy'umukindo keraga imbuto zivamo umutobe uyu mutobe akanimwe na rimwe akivangira nakuki akinywera kugeza ubwo kubera kuba munsi y'icyo giti cy'umukindo kibereyemo inzuki yagiraga akazi na kagasirino bibiri itagaragaje akayuki uyu Debora aza kumva uburyo Sisera abagabo bose bamuteye bakananirwa ariko aza kumva ko Sisera kunaniza abagabo urugamba rwose bamugabyeho atsinda aza kumva ko Sisera adafite imbaraga zimukingira muri we hari ukuntu muri wowe wiyumva ubundi umuntu ari yumva ubusugira ngo hari umuntu wanyumva nge ndiyumva icyo ndicyo nkiyumvamo ngiyumvamo wowe ntabwo wandebe ubushobozi wanyumva uko ameze jyewe ubwanjye ndiyumva niyumva ubushobozi bundemo Debora yiyumvamo ubushobozi ashingiye ku bintu bikurikira ashingiye ku izina ry'Imana uburyo agomba kwica no muntu rigahembazwa antu ashinze agati nawe uyu muntu avuyeho izina ry'Uwiteka ryahembazwa kabiri fite support yatuma no mugaba apfa nsengana cyangwa se mbana n'abazebroni n'abanaftari aba ni abanyembaragage b'inshuti tubana nabo tubana hari na Baraki w'igifaro mvuga igifaro noneho barandangiza kuko igifaro buri gihugu kigisobanura gikurikije reka nikurikirire ijambo ry'umugore arangije Debora aravuga ati je ndashaka gutera Sisera muri je ndiyumvamo imbaraga za mutsinda iyo umuntu yiyumva burya hari n'amajeste ugira hari igihe ugira amajeste bitewe n'uko uramutse wiyumva arangije arahaguruka arabanza arivuga muri namese umugore wakwivuga bavuga ko ari igishega arabanza arivuga ati jewe Debora amagurutse ndi intwari kwa mucamanza w'Abisiraheli ubwo wenda ni mumpina amagambo hari ibindi yavuze kuko bibira ntiyanditse ibintu byose barangije bamuha courage aricyo kibuze mu bantu b'Imana ndajya nyarukira no mu kibazo cya kabiri nze kukigeraho nacyo nakivuzeho dutinde ku mugore Debora arangije bamuha courage bamufata amaboko barangije arababwira ati ndashaka ko tugaba igitero ku mugabo witwa Sisera tukamurangiza izina ry'Uwiteka rigahembazwa ahangaha ari gukora ibintu bigaragara nk'ubugare ariko ubugare bwo mu mwuka bwo kurwanira ishyaka ry'Imana kandi ni mukarapidote iyo turi mu mwuka tuba tugiyeho gake kuri muka Jean Paul iyo nsukiye kuri Yesu yego nsohotse kwa Jean Paul ndi muka Jean Paul ukeneye icyubahiro cy'uko ari umugabo we ukeneye icyubahiro cy'uko ndi umugore we ukeneye ishema ry'iby'umugore we yakoze ukeneye ishema ry'amakuru ari kumva kuri tere y'ibitego umugore arimo yinjiza ukeneye kumva umugore we ari kuzamura izina ry'Uwiteka ukeneye kumva ko umugore we ari kumanura amabendera y'abadayimoni iryo ni ishema aho yicaye kandi nange ngomba gukora ari nk'ishema ry'urugo n'abana banjye bazumva ko mama wabo batamufatiye mu kabari atanditswe mu binyamakuru uko twabagabo babandi atanditswe nk'umuntu wanyweye babatoye mu muhanda ahubwo mama ari kwandikwa nk'umuntu uri kuhamagara abanyabyaha gukoresha ibiterane kwica Sisera kurangiza imbaraga zose z'ubwami bwa Satani iri nishe mu bundi riba rishama ry'umuryango hanyuma Debora arangije abwira abanafutari n'abazebuloni na Baraki ati twatake turangize ikibazo ngoko bw'Imana bugira amahoro ngo bagurukanye umugabo witwa Sisera mu igare
ngo baramuvudukana uwiteka arabashyigikira duke nabagore babaduka ariko duke nabagore babaduka muve mu muri WhatsApp tubaduke muve mu magambo tubaduke muve muri commentaire zo gucunga icyo mama Lionel yavuze tubaduke ngo arabaduka umugore we ntwaki ngo birukanka na Sisera ngo bageze hagati imbaraga zaba bagore zitangira ko guhinduka nka speed gavani icomora imbaraga ziri mu igare rya Sisera ngo Sisera yumva igare ntirikibasha kwihuta ngo arivamo arivuyemo kuko imbaraga z'uyu mugore zageze ubwo zinetararize umuvuduko w'igare izi mbaraga z'umugore zinetararize imivuduko ibarimo niho bahera bavuga ko tuturi ingare ngo arangije agenda n'amaguru ahungira kwa Yayeli yishwe n'umugore witwa Yayeli ubu kubera ko Yayeli yafatanije na Debora agafatanya n'abana afutane n'abazeburoni bakica Sisera bakarangiza ikibazo ubu tuzaba bare mu bagore b'ingare cyangwa tuzaba bagara mu bagore b'intwari mutandukanye ubugare n'ubutwari rero uyu mugore ari we nyirabagenzi arisa nshaka kwivuga ko Debora mbisoma sinari impari sibye ko ngiye mu mwuka mba numva mpari ariko reka mvuge igihari jewe nyirabagenzi arise mfite ibintu mu mwanya icyambere mu mwanya no rugo rwanjye kuko utororo sinajya kuryubaka urugo rwanjye rutubatse jewe ntabwo nahereye ku itorero sinzishinga n'abahereye ku itorero kuko Paulo aravuze ngo yabikrititseho ni gute umuntu ajya kuyobora itorero iwe kuyobora biwe byaramunaniye ikintu cyambere mu mwanya n'urugo rwanjye umugabo wanjye abana banjye iyo maze guha umwanya urugo rwanjye n'abana banjye njya gukorera Imana ufite courage n'amavuta mvanya mu rugo rwanjye nkahita nsesekamo icyo bita business yanjye muri ibyo nsesekamo na business yanjye iyi business nayo ndi gukora ifite support y'urugo rwiza gukorera Imana neza iyi business nayo si ukugendera guruka bivuze ngo nimba nateguye gahunda y'umurimo w'Imana iyo urugomba nateguye nashyize uruhande rumwe tubona ko ndikukubwira ko mfite igiterane kizamara imese ibujombora ubu gahunda zose naziparitse zabiza akazi zabizo kugenda ubu nta muntu wantumira mbere yuko ngibujombora nta muntu wantumira mwivuga butumwa ngo mfatishe ndimo ndakorera support urugo nzasiga imese ngana gutya urugo nzasiga imisi ngana gutya ibintu byose biri ku murongo haba ku cyo kurya haba estarasiyo y'imyenda bazambara ntahari yaba ibikoresho byo mu nzu ibintu biri tayari yaba abakozi bazarusigaraho yaba bazamu bazarusigaraho support y'urugo ndi kuyitegura rero uko tuvuga uko dutera ha rero bakabona kuguru tuguteye hejuru uko tuvuduka bakabona turafashwe dutekira ibiti uko twirukankana umunyabyaha tuti hanaye uko tuvuduka bazaperereza mu ngo zacu iyo tugeze imbere y'abatware bacu iyo ngeze imbere y'umutware wa no umutware wanjye ugomba kubahwa kugaburirwa ku gihe kugaburirwa neza kubwirwa neza gusaba ibitekerezo gutanga raporo kuko iyo ngiye aransupportinga mu bitekerezo njye mwivuga butumwa namubwiye aransupportinga mu bitekerezo niyo abona ntaheruka gusenga arambira ati rivuga butumwa ari hakane ntabwo heruka gusenga taza gukoresha amaranga mutima nkarireka nkamwumvira no kuvuga ngo yari vuga butumwa ari buce ko mbuga nkoranyambaga arankurikirana akambira ati hano wabikoze neza ariko akangaka gakosora ugakuremo turakoze Imana igwe umugisha sinzongera niwe muntu wa mbere wambwiye ngo sinzongera kubwiriza ntunga abantu rutoki nabwirizaga ntunga abantu rutoki ambwiye ati aka kantu ku rutoki kareke sikeza ni itegeko ry'u Rwanda ntirikemera nimba nza nkafata igihe cyo kutanga raporo uko byagenze ku munsi wagenze byagenze gutya na gutya na gutya niyo namubwiye isaha mbangarukiye mu rugo bikaba ngombwa ko banyakiriye batinze nohereza aka message akambwira ati tuza aho urangiriza urambwira
nimbaro kuza kumfata akafata nimbaro kumbwira ati urira moto umwe plaque moto ikuzanye urasanga mpagaza ha mu ngo zacu tumenya kuzikurikirana abana bacu bafite uburere uko tubaho mwanya ntabwo twirirwa duteraza harirura mu rusengero ntabwo genererwa nterahariura mu rusengero ngo nirirwe mu murayo mfata igihe cyo kwegera abana nkareba nemba no mu makayi bari kwandika neza hari nimba bafite uburere nimba bari kurya ibiryo byuzuye intungamubiri kuko ni nange ubitegura rero nagira ngo mari impungenge abantu banamiza bagashaka gufata abantu b'Imana badamu bakorera Imana bagashaka kubamenyera babakubitera muri nta mugoro kwekuza kuvuga ibi Yesu yarabikemuye bagashaka kubabona nk'imbobo nk'ibirara nk'ingare nk'abasazi ibintu twagiyemo turabize tuzi uburyo dukurikira Yesu tugakurikirana n'urugo rwacu tuzi uburyo dukurikira Yesu tugakurikirana n'imiryango Imana yaduhaye kuko izi ngo tuzazibazwa imbere y'Imana babana Imana yaduhaye kubyara tuzababazwa aba bagabo twashatse uyu ni umukoro ukomeye Imana yaduhaye tuzabibazwa nitugera imbere ya data wa twese rero musigeho mutuze musigeho mugabanye ibintu byo kutwinjirira no gushaka kumenya ibibera mu ngo zacu mutaranahagera kuko hari n'abantu bashaka kuvuga ibibera mu ngo zacu tutarana bahakaribu uko singishubije cyarekeranye n'abagore ntabwo kirasoza arabura gake arabura nagiraga nti haracyari byinshi byo kukubaza ndabizi neza ko uri mu badamu ni babiri nimba atari batatu reka nge ndi ukababiri bavuze ko muri ibifaro amarione mu ijambo ryagutse kwita igifaro warushatse gusobanura iki ni kivu mu yandi magambo no kwiyumva ntaho bihuriye n'ubugare ntaho bihuriye ubugare no gutukana ubugare nuko nuko no nuko no kubwira abantu amagambo barya donc ingare ikintu kirange ingare no gutukana no kutumva no kudahugurika yego reka rero mbigarukeho hari imwe mu kiganiro nabonye cyakozwe n'umupasteri rwose maze igiye mu bushumba witwa Zigira Inshuti Michel gikora kuri channel imwe yitwa Zabukana none nza no kubona ikindi kiganiro wari wagiye kubwiriza ahantu mbona mu commentaire y'umukobwa yitwa ariko wa Claudine sinibuka izina rye neza tejo bundi mwavugaga musebye ibifaro ati none wagiye kugira ute kwavaka ibifaro abantu badashobotse mishezi igihe cyo tuko yabisobanuraga umvaga nyina avuga yuko kwita ibifaro ati baze nk'umuntu witwa igifaro mu rugo rwe shushanya urugo rwe kuntu rumeze bwo ku ruhande rumwe roshikoma abantu bamwe bakabyumva urundi bakabyitirira umwuka w'ishyari kuba byo haba ikintu gitumwa abantu babyibazaho gutyo mwebwe ntago mifata nk'ikibazo n'iryo shyari twavugaga twaherereho bisaneshwa n'iki umubyeyi sinzi intego yari afite sinshaka no kumuvuga mu izina kuko ndamwubaha ntabwo mutsinda ntatera umwako ndamwubaha jyewe nk'umubyeyi wambanjirije muri uyu murimo ufite inararibonye ariko yakoze kubera ko atapeshije izina yavuga nyirabagenzi arise cyangwa mamarionere nari mfite kwisobanura usibye ko jyewe akunda no kwisobanura imbere y'abantu cyangwa se sinzi n'intego hagati aha abantu baba bafite kuko hari igihe yaba afite intego irenze uko ngiye kuvuga hari igihe umuntu ashobora kugira intego yo kumanura izina ryawe cyangwa wenda akagira intego yo kurizamura kuko hari umuntu ukuzamura ari uko akurwanije akenshi na kenshi hari igihe umuntu akurwanya agashiduka kuzamuye uzarebe ni Denise yo bayikubise hasi uzi kugiye kwishwanyuza ahubwo irushaho kuzamuka noneho uzarebe umunsi babaza umunsi uriya mugore mugenzi wanjye rusa ajya guhumba kwa Bowazi yahuye n'umuntu umuvuga nabi baramubaje baturaninde ajya kuvuga amateka mabi ye ayo mateka mabi bihuza n'uko ariyo Bowazi yashakaga
tahubwo sinarinze ko ari umwana mwiza bigezaho burya nubona abantu babagabo babiri bicara bakavuga nk'umuntu deja umudamu ntabwo nzi nimba rije bari bashatse kuvuga ari byaragayagaye kandi banakugejeje kwiyo cano baraza ati ko mwase byaga ibifaru wa mujyanagaye muri commentaire deja nabantu bumvise ikiganiro babanye kare we bavuga bwa cyangwa se niba tari we ntumugenzi wawe kuko ngi nze babifaru babi niba ari babi niba rumwezi iyi mesi byabaye byinshi njya mbona namatitira vanga nanone ngo habonetse ikindi gifaru umuntu hashira imesi nkabona bati habonetse ikindi gifaru ko rero banza ati bifaru tumaze kuba byinshi reka mvuganire bifaru cyambere yewe ndi mu bantu bakibiyise gifaru ntabwo nabyiswa yewe kuva na kera nakunze kwitwa amazina mu murimo w'Imana reka mpere ko niswa yewe ndibuka ndi umukobwa bubyutse bwari mu rusengero aho bita ikibabara kuva na kera ndo munyamwuka ntabwo nuzuye umwuka ngeze Kigali sinuzuye n'umwuka ari uburyo bw'ubweskoro kuva na kera mpingira mama Margarita nari umunyamwuka izi mpano ntabwo nzigize ngeze Kigali bankurikire ntabwo bibiranye ngeze Kigali ntabwo mpanuye ngeze Kigali sinkoreshejwe ibitangaza ngeze Kigali ahubwo nuko uri kubona nabuhangarije vuba nibyo nakoreshejwe bya danje ntabwo byigeze bifatwa bono mama arafashe nkuru birenge ku butaka nguruka bono mama arafashe inkuba yashije mu rusengero bono mama arafashe ndi kusengera umwana utavuga akavuga bono iyo mama arafashe ndi gusengera umwana wapfuye akazuka byo ntibyafashwe kuko nigeze amenyekana intare nidoba ahubwo hamenyekanye Goliyati wapfuye aho muri urwo rusengero nkoreshwa ibyo byose ibyo bikemvuze umuntu wagiye mu mwuka anyita izina ryitwa icyuma gityaza ikindi wa mutavuga icyuma icyuma yaje icyuma yahageze icyuma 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 gityaza ibindi ibi bintu nimubibaza muzabibaza na Revera Ntambabazi umubyeyi nkunda gira amagambo yubaka abandi utagira urwanya abandi Revera Ntambabazi muri icyo gihe nitwa igifaro icyuma Nizi sawa nyita cyuma nizi sawa aracyari mamagara icyuma bita icyuma banyise icyuma gityaza ibindi kunyita icyuma gityaza ibindi cyo giye byatewe n'iki iyo gyewe hari imbaraga imana yistaye muri ibi birenge byanjye niyo mpamva kenshi muzabona nkunda kubyina cyangwa gutera rero mukabona nk'ubisi kuguru hasi bamwe bakagira ngo kuraturitse cyangwa nkizamura nka kubita ibirenge hasi gyewe nzi estraso y'imbaraga iri muri ibi birenge nk'ubisi kirenge mwiteraniro murwayi waba diamond ata controle waje kurwanya iteraniro arazezengera urwaye arakira ufite impano za zarazemye yuzuzwa ndebe twe tuba dufite ama matieri zikorana n'uwiteka tuzaho imbaraga zacu ziri kuko Samson yarazi ko ziri kumusatsi iyo nakubitaga ikirenge hasi impano zose mu rusengero bahitaga buzuzwa uhano rugira gute nuba kwizina ngo ni cyuma gityaza ibindi ndashaka ahubwo abantu barimo abantu bashaka kunkoraho deba babahere kuri ayo makuru ya kera mvuye mu cyaro nigereye Kigali nigereye Kigali nifitiye n'ibintu by'inzara ariko ntafitiye umwuka burya gusonza kube no gusonza mu mwuka iyo mu mwuka hahaze bigukururira ibiryo byo mubiri nigereraho bita mu kove kimisagara kimisagara mpakora umurimo w'Imana bitari na bito gyewe mu bantu banzi banzi mu isura yo kutambira Imana gutambira Imana ndabyibuka Imana ime Imana yo kubyina nari mu ishyamba ninjoro saa munani ndi kumwe n'abahanuzi 12 turi mu mifatango turi mu biti mwuka wo kubyina uramanuka ntambira Imana imifatango ishishimura amaguru Nizi sanda cyafite ibi inkovu imifatango iranshishimura sinabyumva Imana irambira ngo nguha impano yo kubyina kandi igihe uzajya ubyina nzajya nkizindwara mukovera kuko ariho natungukiye nkigera Kigali nkajya nkubita icyitwa umuziki nta ninjya nta ningoma irimo
wowe uyu muntu ubyina ntangoma ntamashye ntaki kandi ukagira rhythm nkajya ntambira imana ntambira imana kuko umwe ko kubyina iyo yaje niyo nta muziki nkoze muri matsiyere z'umuziki kuko gutambira imana no kubyina niki gyewe ndi mu kazi ko gusengera abarwaye bamwe bakagira ngo wenda hani nibyo ndi guhaga nindi gera haramezi arindwa 8 9 nkayitambana bagahamagara umugabo wange batazakwikira umwana urumva batangiye no kwinjira mu buzima kunyinjirira umugabo ati umwana mwica gute se kandi iyo njyana nuko gutamba aribyo bivamo bwo bushomba muri momo mu muregesha aribyo bivamo gukira aribyo bivamo kuko iyo umugabo washatse aranze azi uburyo nkorana n'Imana azi ko afite umugore utari indyarya azi ko afite umugore ukorana n'Imana nawubwe hari gihe ambira turi mu rugo ngo nzu ndambika ikiganza mavutangira yemera hanyuma aho mukove bahita banyita danse na pasiteri afikaza ati danse ari he nabana araza yabatangiye kuyobora yabona ati danse ari he ndahari papa ndahari akagenda kanangurira akantumiriza nakaya urute kinywera ndo mu byo byaye kabiri ndashimira umushombi zacyo wamenyaga ya urute akayitumiza umudiyakoni vuba vuba nkabwira nkavuga nimugire kende mushyiramo ni yawurute babatuma nkakanywa nkatambira imana banyita danse ndashaka kubwira abantu uru ruhekane rw'amazina hano ruva ayo niho ndimo njye nashobora kwibuka igifaru rero hano ryaturutse abantu bajye batandukanya ibintu by'umwuka n'iby'umubiri batandukanya imvugo yazanywe n'umwuka niyazanywe n'imibiri babamo narindi kubwiriza ndi kubwiriza njya mu mwuka nkijya mu cyumba cy'umwuka wera mbona ibitero byaje guhiga abantu b'Imana mbona imbaraga z'ibitega n'amahembe mbona inama zihagurukijwe zo kwica abantu mbona inama z'abarozi zahagurukijwe mbona ibyo bohereje mbona ibintu birekereje abantu b'Imana kubangiza muri jye numva ndi gifaru kigiye guturikiriza ibyo bintu cyane ndangije mita mbihuza n'ijambo Paulo yavuze twe dufatamira ibitekerezwa bitaragera mu bikorwa dufata impaka tugakubita hasi ndangije ndavuga nti ndi gifari ibintu byose bizaza nzabituritsa igifaru ndangije nza kubaza abantu bize igisirikare kuko iryo jambo rirerekereza kumbunda ye mfite basaza banje nabisange neza banje ndafite abantu mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda bafite namateka meza ndababaza nimusobanurire ko nagiye mu mwuka nkumva ndi gifaru musobanurire igifaru mwebwe mu gifata gute mu gisirikare bati igifaru tubonda duto nditwakigerezaho nditwakirasa numva nti amena kombe tubunda utu tugambo bazicara bakavuga nti tuzandasa utu turozi bohereza nti tuzandasa utu tutambara bahagurutsa nti tuzandasa utu tunama tumenasa nti tuzandasa barangije bambwa ati igifaru nyine bansobanurira giki bubike nk'umusevire ntabwo bavuga ibintu byose bati kandi igifaru gishobora kurasa ibintu byose icyarimwe hose icyarimwe ibintu byinshi icyarimwe ese nk'umuntu utinyuka akaza kumanura ipeta ry'igifaru wagiye mu mwuka ahubwo jya mu mwuka nujya mu mwuka nawe ahubwo uraba ibi bintu hari n'umunyamakuru wabibajije umugabo wanjye aramubaza ati iyo umugore wawe yicara ku mbuga nkoranyambaga akita igifaru ubifata ute nk'umugabo mwasezeranye ivangamutungo yarabashubije ati icyo ni gito icyambwira ahubwo ikintu kiruta igifaru ikintu kirejuri igifaru we yari ipfobeje nkurikije uko muzi cyo ni gitoya munshakira irindi zina riri hejuru ahubwo mudushakira irindi zina wa mugana musubize umugabo wanjye rero ibindi bihugu bifite uburyo bisobanura igifaru nk'abarundi bazi ku igifaru ngo ari ibintu bakoresha mu bitega baroga kuko bari mu mubiri bari kubisobanuza umubiri ariko ntibabanza kureba uyu muntu yavuze ibi ari he ubundi yarari mu kihe kirere rero ikirere cy'abanyamwuka abanyamubiri baragihiga abanyamubiri bagikoraho depa abanyamubiri barakirwanya imisosi kirere cy'abanyamwuka
nta munyamubiri ukemera kandi kindi aba bantu nimba ari nange banavuze bibiri ivuga ngo kingo ni mwemerane siko twasomye mbere yo kubivuga nawe urimo mu bakozi b'Imana umuntu wese arakosa turabakozi b'Imana ariko ntituri Imana twagira intege nkeya ariko icyo nemera ku bakozi b'Imana nuko bahanana hari waciye nyibura mu gikara akavuga ati biri ukora rwose no gukora murimo w'Imana ariko ibi nibi ngi buzabireke nibura bishobora kubangama nk'abakozi bagenzi bawe cyase muhuriye ku murimo w'abati birayigira bishobora kuba hari ukuntu bi donc bitubangamira hari waciye mu gikara nibura hari waciye mu gikara kubwira ngo ashobora no kubivuga kuko yumvise ko hari umuntu bamwandikira akamubwira ati ari kuri ya mugore bitebye ariko se ahuza ayo makuru yabwiwe n'abantu akaza kuyakubwira nyizina akakubwira ati twarurya cyangwa twarurya cyangwa nibya bindi nyine n'undi twavugaga hari wakuganiye akubwire ko atari byo mwabano tuvuga ko muhuje gukora Imana basa n'abari bose babivuze kuriya nta muntu wigeze aca mu gikari ngo abimbwire ahubwe ryo rikaba ari naryo kosa ribi ubundi umukozi w'Imana mugenzi wawe nimba uzi ubwenge umurusha imyaka murusha no kuba umuhanga mu kuvuga waramutanze izuba mu kuvuga kongera uko ndi no mubyeyi ubatse urugo mubyeyi ubyaye inshuro zingana gutya ubyo ufite imyaka 45 mubyeyi wubatse amateka mubyeyi watangiye uvuga butumwa kiragakobwa gahingira amafaranga mubyeyi wageze Kigali ntiyandareka ahubwo akajya mu by'Imana mubyeyi nkanje ntabwo baza kumuvugira ku mbuga nkoranyambaga ntabwo waza kumuvugira ku mbuga nkoranyambaga ahubwo waca mu gikari kuko telefone zanjye zirazwi deza nabo banyamakuru baba barabuze uburyo bamanura izina ryacu bakaza kutuvugira ku itangazamakuru baba bazifite twabonye banazibabaza bakazimana hari umuntu uherutse kubaza nimero yanjye muri komantere mu kinyamakuru kimwe abaza nimero zanjye bamusubije nyiri ikinyamakuru amusubije ijambo ritari ryiza rero nimero zacu ziranaboneka kandi baranatuzi cyane buriya nabagira inama yo guca mu gikari ukabwira umuntu uti iki kintu kireke uyabasa na wa wundi Imana ituma kuri runaka akaza kumbuga nkoranyambaga ngo Imana antumye kuri runaka ese kwa gutumye kuri runaka ukabuje kubenyumvisha wa kwate nimero ze ukamutelefona cyangwa ukamusanga ukamuha ubutumwa bwe uze kuvuga ngo Imana antumye kuri runaka kandi uje kumbuga nkoranyambaga burya ntabwo Imana iba yamutumye ahubwo abafite umwuka w'ishyari ryamuzonze n'ubujajwa n'uburere buke na bwa bugegera wari urimo uvuga akaza hano kumbuga nkoranyambaga kurembuza abantu nabo babuze uko bamutuka uko babwira ati Mose mwigire hino tumuhe burya nicyo kiba cyamuzanye ntabwo aba yatuma burya nicyo kiba cyamuzanye ntabwo abaje guhugura abaje kurembuza abantu babuze uko baguhonda ngo bafatanye ubufatanye bikorwa kandi giye ubu ngubu nabyirukiye ku birenge by'umushumba witwa Reverangamije Viateur dore uko yatureze ngire n'inama abashumba badukurikiye mujye kumwigiraho abagire n'inama n'umushumba udakunda no kuza kwigaragaza ku mbuga nkoranyambaga kandi agira ijambo agira ubuhanuzi agira icyanditswe muri we yatureza cya dore icyo yaturereshe ni ibintu bibiri kutwigisha gusenga no kuduhugura kuduhugura kwe yari afitemo ikintu kitwa ubugwaneza yarakwicazaga akakubwira ati mwana wa siko nta mupasiteri urambwira ngo mwana wa niwe muntu wambwiye ngo mwana wa nizisampamagara mukobwa wa nizisampamagara mukobwa wa ndamwubashe ahari yari nyicize akambwira ati mwana wa ngiye ubundi kukuyobora ejo sinzaba nkuyobora kandi ndashaka ko ibintu bikurimo n'igihe tutazaba turi kumwe bizagutunga
bigatunga abawe bigatunga itorero ndashaka ko ibintu bikuremo bizakora none iki kintu wakoze uyu munsi hari umunsi yigeze kunkubitira ikintu ngiye kubabwira gera nankubitaga yori virangamije viateri imirisho yayo mu bitugu yarankubitaga kanakana mbabaza hari giya nkubise numva ngiye kwivumbura iby'Imana arangije ampenda hendesha kujya kuntumereza umugati nagakombe kamata ati mwana wanje sinkwanga mba nanga kuyoba mba nanga kutana ufite ibintu biremereye ndashaka ko bizakura yarankubite iki sasa kwa gatano naye navuze ururimi indimi zo mwijuru kwa gatano ndaruvuga kundi wa gatano mva ndusubiyemo nahanzwe no kwinjiraho yaduhugurira gaturangije iteranero eta anyasa mu bitugu fugura ururimi rumbwankenka pa subiza mende kwa gatano wavuze ururimi warusubiyemo ishake aranarwigana nimba zigushiranye manuka mu butayu ndimi nizabuze ndagushaka kukubona uhagurutse uvugura ururimi nyuma y'iminota 10 mugahagura kuvuga urundi nyuma y'iminota 10 nago umwanya ugahagura kuvuga urundi ntumenyerwe nkuteretse mu mavuta ukutazamenyerwa bwo sinzi n'impamvu abantu bamo bamenyera kandi reverara nteretse mu mavuta ukutamenyerwa byatumye njya gusenga Imana ndavuga nti Imana jyu mpindurira ntazongera no gukubitwa umva mu byeyi mukandi kaga ka mu mwanya atibwiriza ntese ko ntabantu bahari ati wowe ufate kwa hantu huzuye abantu n'inyuma n'imbere nkabwiriza najya kumva nkumva urushye mu bitugu abinyuma kutabareba umuvuga butumwa bwiriza reba abantu bose gureba nabinyuma urumva icyo kizamini cy'umuntu uri kukurera neza none nkabikosora nkareba hose najya kumva bura nk'iminota 5 ngo ndangize nkumva mpaye urushye ibyo bintu urimo uvuga uri kubikora uri gusoma ni Dawidi wo kwandi ntabwo mbizi none kutabizi zuka buri kubyigisha ukwigisha ibyo utazi kubera iki wowe uzagara imbere abantu babwiriza ibintu utazi pa urundi rushye nti mumbabarire sinzongera reka ntegure iryo numva niwe muntu wa mbere wanyigishije gutegura ijambo numva ijambo ntumva mpamagara abahanga babyiza kuko njye nize imyaka mike akunda azageza umuntu ongera kandihira akajya kurangiza mwagiye mumenya gukorera Imana ntimuze kuntuka niwe muntu wanyigishije kwigisha ijambo numva ijambo ntumva nkarireka none nkajya mu mateka y'ijambo nageze nko munote nga nkumva nkubisa urushya ati iminota naguhaye kwahirangije iminota naguhaye kwahirangije noneho nabyubahiriza byose nkumva nkubisa urushya ati ko atangiye ubwiriza uraha wagiye mu bakirisitu kugira gute nta muntu ujya guhagarara hejuru y'abakirisitu icyambere ushobora kuvuga amacandwa agatarukira ku bantu hari umuntu ugira iseseme yabyo kabiri ushobora kubabiza icyuya kinuka ukajya mu bantu ukabangamira umuntu wanga ibyo subira hara ku ruhimbo utangire iyo mubyeyi yarandezeho mane muhamugisha amavu umuntu wese uzazamuka kunsenya hari ahantu henshi nagiye nubakirwa ntabwo uzanshobora reba kuva mu cyaro mpingira amafaranga nkorera Imana kagera mu mugi nkorera Imana ntawe ndya amafaranga ya ntabwe skoro nta mitwe ukambona kuri tere nakutazaho nakiye ugashaka kunzimya ntabwo bizakunda nukuri ndarahiye ntibizakunda uromaze impungenge abantu bakritika ku izina ry'ibifaru mbamaze ni impungenge ubundi wowe uri iki ko nagaragaje icyo ndicyo ahubwo hari nirindi nise ndabatara batavuga ry'umwambi umwambi userenye umwambi naryo mugire muri koreho deba zaburi nshya temira abantu mukore na deba ku izina ry'umwambi mwambi usenye umwambi bisobanuye iki na bibiri ryo jambo rivugaho ubundi umwambi uhitana ibintu byose kuko biravuga ngo nguhinduye umwambi umwambi nuko nguhitana ibintu byose biri mu nzira umwambi ugiye gucamo mundi giye ibintu byose biri mu nzira zindwanye guhera hangahamagaze ukaba uri mu nzira mwarakoze ishene ndwanye ndi umwambi ubahitana yari n'ibintu nibaza bari ya bose tuba dufite ibyabo bibi tujye ku karubanda tuvuge ako kantu ese koko tuba dufite amakuru twebwe twanabonye mabi uko twicaranye wende wasanga mu rugo rwawe hari ukuntu bitwara nabi
ariko se njye ku karubanda mbivuge oya oya nza hano sindakubaza ibyo mu rugo rwawe simbize ariko se nimenya ko witwara nabi njye ku karubanda mbivuge oya no ni kinyabupfura giki ni umwuka wo gusebanya bya jambo twavuze ngo mwemerane mwemerane bifite intera byafashe aramuvuga bitumwa witwa aleluya witabye imana wamubonye bari kuvuga ngo yarozwe none muri commentaire ngabavuga butumwa bagenze bavuga ngabavuga butumwa bagirisha ari baramuhitanya nyine ibaze kugira ngo abantu bari ku kigero cyuko umukozi w'imana apfuye ari abakozi b'imana bamwishye yabaturutsemo mwebwe mwibibamo isura mwereka abantu abantu bana kuko ibaze kugira ngo munajya gukarubanda ataba bose mwijambo ubundi umukozi w'imana y'umuntu ubashyikwe ubashyikwe ariko nsigaye ntangara iyo mbonye nko muri commentaire y'umu pasteur cyangwa umushumba ngo yo ninjagera urukumva nkuko nabivuze ijambo rivuga ngo umukozi w'imana agomba kuba ari umuntu ubashyikwe mbabare rutsindagira iryo jambo n'umuntu dukurikiye yumva umukozi w'imana ko ari umuntu ugomba kubahwa sibyo kukubeshya nje nkura nkumva pasteur numvaga ari umuntu ukomeye kuburyo namugeraga imbe ati mbarunsengere ariko kuko babaye ingegera cyagura n'abanijana nifuje ko nsengerwa na babiri uwo twahuraga wese n'abati mbarunsengere ariko unsigaye nde mbuto ziri mu muntu wabo ataransengya njya ndushikize Urareba ukavuga uti ntabwo ari ukunsengera n'ukunyohera ibimurimo nko kukohera ibimurimo byavuye mu bantu twagiye tubakuramo tukabafata uko mwashatse ko tubafata ndababara nugera kuri iyo ngingo nanjye mfite ukuntu ndi kubabara ndi kubabazwa n'abantu bafite iyo titire yuko ari abakozi b'Imana ariko bari gukora ibintu bigeze mu rwego rwo kwica umuntu kwica umuntu ubwicanye ibi nkubwira njye mfite n'igikomere cyabyo ngiye mu kwezi kwa 11 naririye uburozi ku ruhembe nagiye kubwiriza muri ji ya pome kandi umuntu wandoze ni umubyeyi w'umubishop wari wantumiye bigaragara ko umubishop yari yarafunguye nuko naburiye bagenzi banjye nahise mburira abagenzi banjye bari ku rutonde yari yarafunguye umurongo wo kwica ibifaru byose bara mwisi y'imyuka bari bamutumye kuturangiza kubera imbaraga zabo tujegeze ndababimburira rero cyabgari nabo shashe banza ari bwo bari bakibuvana kuzuba gari wish ndabwiriza urumva yarafite uko namubwira ati mama nakiri ukenyekere mana akiri ukenyekere nigero wababimboreye baba barabonkubise bwiza ariko bushyushye somaho kabiri kuri ji ya pome sinsomyeho kabiri ijwi rirambwira riti tereka hasi n'uburozi bwica mu minsi itatu ijwi rirambwira riti tereka hasi upfundikira ukomeza umurimo ndabwiriza ariko nkomeza umurimo bari bafite gahunda kujya bakira abantu ariko uwo munsi baranshushubikanije kugira ngo bunyice n'abavuye mu maso ibimenyetso byabwo bingaragareho ntaraho umva banantegeye moto vubavu ndaza ngeze mu rugo ntangira gukorora uko nkorora mu bihaha hakinjira umwuka ukonje nkuvuye muri firigo naho ni bwa burozi baroga baba aba bagome mu mwanya bakagukira muri bombone ngo igihaha cyaretsemo amazi igihe bagishakisha impamvu igihaha cyaretsemo amazi ukaburagiye mbwira umugabo nti ndi gukorora ntari ko mvuye aha ntibyagenze gutya na gutya nti ndi gukorora ati ko najyaga nguha impamba cyangwa nawe ukayitwaza kuki wagiye kunywa ibyo bintu ndawaniraga igipfa kibungira iki cyica ndangije ngura antibiotika ari furu antibiotika nyaguze numva ndapfuye pe itamfata umuturutse amarozi tuba tuyize
undi nabantu baturoga twarabivomboye twebwe tugendana imitirutsa hari n'igihe tujya ku matere twayinyweye kugira ngo nibabuduha uhite buhinduka expired nababyeyi batubyaye baradutsirikishije twe tutsiritse mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri bambaroze maze kurya ni wabara ubwo burozi ngaruka bwangizeho ndacyayivuga kese bujya mu mubiri bwica abasirikare bose urwo rwanje mpenduka nkanyamwe navuwe n'abahinde narateze indege tera nkunga wanjye anyuriza indege navuwe n'abahinde bahinde bande byo bati nturi pasteur ntendewe turafatanya n'Imana turakuvura nibo barebye mu maraso basanga ubufendo nakorewemo uburakazi bampa imiti nayo y'amezi atatu n'igice niyo kwisiga mbanda muzukanye mbanda rurokotse tutarogerwa mu masoko tutarogwa n'abapagani nimba tugeze mu rwego tutarogwa n'abantu binywera inzoga mu kabari kaba turi kurogwa n'abantu bafite bibiliya mukwara banavuga mu ndimi kirango imisi tugezemo yose mibi ku buryo buteye ubwoba rero ndanaburira n'abavuga butumwa bagenzi banje murya kagabuye bahanuzi bagenzi banje murya kagabuye twahagurukiwe ishyamba si ryero barashaka kutumaraho arashaka kuturangiza imbaraga zacu ziri kubananiza mwiyeranje murya kagabuye ubwo message ratambutse ko kuburira bene wacu icyo rero tukiviraho rimwe ngira ngo shyira nashojwe nkuko nabivuze mu kiganiro gitangira utaza kunyurwa na cyari hangana nyurwa nacyo nawe kandi nta kibazo aneza rubanda rumuntu wegeze ari kinyegeze kuba hashize iturutse kuri baraka abantu baranyataka bavuga ngo nago ndo mu Kristo ndabaza ati ndabwiye ko baraka TV ari church katari rusengero wowe ku mu Kristo wowe naje kukubera mu Kristo uri pastor wanje iri ntabwo ari dene washinze ndabwiye ariko no kuri channel yawe bigeze kunuka ehe muri commentaire muri channel yawe ufitemo abantu nka bane batukana ntabwo mbafite abwo ni babandi baza bakurikiye wawe ndi bashaka gutuka akoze kwa ibyo bigeze kunuka navuze ku bantu bashaka kuncakura zishaka gatatu kane munsi ncakura ziranuka mbege ncakura ngo ziranuka ngo zintege iminsi ngo nange bizambaho zine ncakura cyawe ncakura ziratukana we baza gutuka umuntu ungana na mama wawe kwabonetsemo abantu babamera abonetsemo abantu babamera ngo neza muragira ngo mwemere uko mute yemere uko muteye muragira ngo yemere ubwo bucakura bwanyu yemere mugumye mushake gatatu kane gatano karakanyuzemo abantu batukana nabo rega hari gihe tuzabakorera deba yabo tukifashisha rira jambo ryo ku makuru ya Mose na Miriam Miriam na Aaron batutse Mose bamututse Imana iravuga iti sindindira yewe ndabumvise ko bamututse bamuneguye ntabwo ndindira ko Mose azabimenya azasoma commentaire kampite mbavunagura ngo bahita basese ibibepe by'ubujajwa ibirango by'injajwa rero cabirarekereje injajwa abatukana bagira gute ibibaranga birarekereje witeka hari haramaza bashyiraho ntimugumye no kumenyera gutuka abantu b'Imana buryo umuntu yagusize umuntu akicara karambura iki gitabo cya Bibiliya umuntu akaba yaragusize mu rwego rw'ikofe nabyo tujye tubivuga akano mu rwego rw'ikofe araho tugeze turabona tukisa nka kwakundi bifuzaga kandi hanije umuntu areba akavuga ati aya masana agombaga kuba nca kumvaye nkihagarikaho none ngo urakumbuga nkoranyambaga akamfa no kurutuka kebose nsige nduhaje ati kumva yakihagarika ari abantu bari bazi kwizisaba baca kumva zacu bakihagarikaho bashiduka babona ahubwo twarabaye ba jerafi bo bakabaza bakame
nibihangane bakame ntabwirishaho Gerafirisha. Gerafi bundirisha ituntu two mu bushorishore tw'udutonome. Bakamirisha hasi yanacikwe ikarisha naho Gerafi yahagaritse. Ubwo mwenda muse. Ukora abantu nimwe hanga. Ega nimwe hangana Imani tuzamure. Kwese ko mwizamuye ikabasubiza hasi. Twe tukaba tuzamuwe n'Imana. Wasubiza hasi gutuma Imana izamuye koko. Ega nimwe hangane turye. N'Imana itugaburiye. Mwe mwari gaburiye none Imana arabibambuye. Mwihanga. Nukuri nimutwihanganire natwe sitwe. N'Imana ibonye ko muri iki gihe natwe tugomba kunywa gasupu. Murakoze. Tuganire nono kiriya kintu cyo gushyigikirana nubwo ibyo twavuze mbere n'ubundi twagiye tubigaruka ariko bitaganje cyane njya soma Bible abantu bazi ko ndo umupagani ntago ndiwe cyane yego njya soma Bibiliya ari umugabo witwa Elisa na Eliya yego bari abagabo babiri umwe yigiye ku birenge by'undi kandi bimugirira umumaro ukomeye cyane kuki muri no misi abakozi b'Imana mudafite indangagaciro yo nkazabara abantu cyangwa se yo kwigira naho ubundi mwishuri ukuntu byabaga bimeze yo twabaga tuzi ko umuntu yumva biology mu gihe cya test ya biology niwe twabaga turiho twicaye twakoze uruziga ariko idusobanurira nkanje n'urugero nari umuhanga mu mateka iyo igihe cy'amateka cyageraga nabaga mfite abantu nshumbye ariko muri no misi abantu mwatakaje ndangagaciro by'umwe ari kabakoze b'Imana iki kintu cha Eliya na Elisa kivuze kirahura n'iri jambo nuko mwemerane kuko Kristo nawe yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe uyu mwuka ukutemera abakozi bagenzi bawe b'Imana n'umwuka uva kuri Satani reka nkubwire baraka ubu hari abantu mfite icyo ndusha muri uyu murimo mu buryo bw'umwuka ndi hejuru yabo nange ubu hejuru yanjye hari abantu bafite icyo bandusha mu buryo bw'umwuka ngize Imana nkabegera cyangwa nkafata kuri iyi megabane ubu urugero ndatanga ingero z'abantu barenze umwe nka Apostle Mignone numubyeyi twageze imbere tumwigiraho gutanga kugira ibiganza bitanga tumwigiraho gukora ibintu byinshi uri umugore tumwigiraho kurema abantu mutima no kushyiramo abantu ikizere cy'ejo hazaza ko bazaba bakomeye tumwigiraho gusirimuka gukorera Imana unasirimutse sibyo huyu nakwifuza imigabane ibiri y'umwuka murimo hari umugabo witwa Masasu Apotre Masasu numugabo twakwigiraho gukora ibintu by'indashyikirwa bizandikwa umugabo baka insengero nka ziriya akagira ubusitani abantu baruhukiramo akagira amagambo aryoshye mu kanwa yo guhana gusenga kugera ku ntego gushira ubwoba kwandika ibitabo uyu nguye imigabane ibiri y'umwuka imurimo nayifuza sibyo ngo n'urugero nshoboye gutanga rw'abantu hari nabandi nagenda mvuga nk'abagitwaza twabigiraho ijambo ryo kwaguka ikwaguka gupanuka mu bitekerezo kwaguka ikwaguka barahari benshi twagenda tuvuga bageze ku bintu twakwifuza imigabane ibiri y'umwuka nimba uyu muntu ari mu rwego afite aratunze aba bantu baratunze mu mwuka baratunze mu mubiri nimba aba bantu bari mu rwego nakwifuza imigabane ibiri y'umwuka aha nageraho nanabitegera nkajya kubikubita imbere nkajya kubagisha inama kugira ngo mugere kuri ibi byabasabye iki byabatweze imbaraga ese mwaba namwe mwararwanijwe murwanijwe se byagenze gute mwitwaye muti ese mwaba mwarakenye mwa mwarageze mu kiciro ndimo cy'ubukode nk'iki mwabyitwaye mute mwabivuyemo muti ese
kugira ngo ngere mu rwego rukorera Imana nkamwe ngere mu rwego rugira insengero rugira abantu rugira ibigo bifasha abantu rukura abantu mu mituku rugira amashuri bigenze ne nche muzihe nzira nkore ne ibi biva mu mwuka wo kwemerana no kwifuza imigabane ibiri mu muntu uyu mwuka wo kutemerana Eliya na Elisa bari bafite umwuka wo kwemerana kugeza ubwo Elisa yemera impano ziri muri Eliya Eliya nawe yemera ku impano zi muri Elisa zifite yasigara mu cyuho ubwo muri iminsi abakozi b'Imana abona ngize zimbaraga ngize urugo ngeze muri uru rwego abona ko namutwara abantu we yabona ko namurekurita namurekurita abantu Elisa arangije aravuga ati databuja namenye kugiye kudukurwaho makuru nayamenye ugiye kwigendera ugiye kujyanwa mu ijuru ariko nuducikana ibi bintu ibi bintu ukabiducikana harasigara icyo nk'imigabane ibiri gusa yonyine ndabizi ufite ibintu byinshi ariko gye nyihera imigabane ibiri yonyine y'umwuka ikurimo nange sigare nataka biva kukwemerana kandi muri no misi no turabikenye nimba umukozi imana azakicara ku mbuga nkoranyambaga akibagirwa ko iki gitabo gihari sibyo akibagirwa ko ari titira afite yo kuzana abantu ku mana akibagirwa ko hari impano imana yamuhaye zo kuba yako yasana imitima ibi bintu akabyibagirwa ukumva avuze mu pasteur we runaka kankoresha titira bambabarire uyu yakumva bamuvuza ati nange ngiye guhita nshaka ikindi kinyamakuru gikurikirwa cyane ngo uhondereyo yakumva yamuhonza nage atashaka ikindi umunsi akajya kunyamakuru bibira kamuherayo akavuga toke wageze kuri ibi nange reka njyaho wampere ngo uhondereyo kumva ageze ku kindi cya gatanu kivuga ati aho ndahita mvuga n'ibintu narahishe uhonde naye narabihishe nawe ati oke nange ari bangane narakubikira kanjye ku kindi kinyamakuru cya danje ngo uhondereyo ibi bintu babikuye cyanditse muri bibiri muri bibira ninde muntu mwigeze mubona rwanyana naho byanditse muri yahubwo na mame ya YouTube okay tuzavumbura ku YouTube nazo hari imyuka izikoreraho buturaje tuvumbura YouTube ko hari imyuka mibi zikoreraho nazo tuzifunge ntabwo byakunze uko muzafunga baziza muzifunga nabo dufunge umugati nanone ubwo mufunge abantu bantu baza kuvuga icyara ati tugafungura Serafati tube turetse manze muri cyo nacyo reka tube turetse aho kandi kubufunga ubushobozi turabufite kuko Yesu yaravuze ati abamarayika mbahinduye imiyaga ariko mwebwe mwabahano zimwe mbahinduye imiriro kwazi twika neza zikavaho ariko kubera ko zidutungiye abantu muzivanaho ibiceri tuzimenyeho n'abantu ko burya nta kintu bafite yari imisara twibeshaga ku bantu tubiza tweretse ko burya abantu twibeshaho turangaye baduterana inda ariko aya mahame ya YouTube atuma abantu bamburana ubusa bamburana amatitire ngo uko pamba y'ubushomba yagwa ko kana aho yabuhera wese uranahaza ntuzi ko mwese mwabuherewe muri gobyore hega mwese ho mu bukwe turahaza ariko ko tubazira icyo tutazakora kwa rukuza kubandagaza tuzabasengera Imana ikabagirira neza ndebera kubona umunyagica ari masengera umushomba nabyo birababaje rero uyu mwuka wo kutemerana wo kutifuza imbaraga ziri muri runaka wo kudasupporting ibiri muri runaka byibuze ntubona aha hantu mvuze nubaka ngo azahakomereze sha azahakomereze cyangwa se ibi bintu ndi kuvuga biryoshye mama Lionel abivuga mu Kinyarwanda reka nange mfungure cano izagisobanura ibyo yavuze mu Cyongereza mfungure icano inge nsobanura ibyo avuga mu Cyongereza umwuka wo kwemerana ibi bintu mwabikuye musigeho mwemerane niko bibiri ivuga kugira ngo Imana ihimbazwe kuko ndi kubona abantu barimo bashaka no guhimbazwa
icyubaro cy'Uwiteka barakimanuye barakihaho hari abantu barimo bashaka no guhimbazwa turabafite bafungurana mu nisengero mu rwego rwo kwereka abantu ko aribo bakora aribo bakora hano urakira nkora kubigirenge urakira kandi ugataha udakize kora muri iki kiganza ubukene bugende kandi ubukarushaho hari abantu barimo bashaka guhimbazwa kandi biravuze ngo nimwemerane kugira ngo Imana irusheho guhimbazwa turashaka ko mwemerana ndumva twanasoreza hano jyewe ndashaka gusoreza aho mvuga ngo abantu nibemerane wemera umwuka w'Imana uri muri mugenzi wawe nubwo hari abafite iyi myuka itari y'Imana aba nabo kandi ikiganiro tuzabategurira cy'abantu bafite imyuka itava ku Mana ko tuzi kuyitandukanya twe tuzi ku mwuka akora tuzi nuko imyuka ikora utaha tuzakora ikiganiro kivuga kuri iyi myuka wasanga n'impamvu abantu batemerana ari iyi myuka bafite Mani bahumugisha Mani ne urakoze cyane namwe Mani guhumugisha abadukurikiye bahabwe umugisha abarundi bahezagirwe reka tu basabe n'undi nkuko twatangiye ikiganiro dusoze ikiganiro dusenga ariko wumva ntari umukristo uru nuko uri umukristo umukristo cyangwa yenda nuko babona utari umupasiteri wanzare umupasiteri nanyo nzamupasiteri ari impamvu byose biba impamvu mu rwanya nyana narayimenye impamvu haba kurwanyanya ngo nokugira ngo birehereza intama nyine ngo babone amaturo hano kuri YouTube bangwa abahituro ituro ryo kuri YouTube se mu akabyara iwe nabwo tuzana ryo tuzarishyira muri icyo kiganiro cy'abantu bashaka guhimbazwa mushaka guhimbazwa umuntu wiyogeza kwiyogeza hari abantu biyogeza badashaka ko izina ryo Uwiteka ryogezwa nasenge abantu na biva muri uwo mwuka wo kwiyogeza kadusengera aba bantu kandi ndabasabira imbaraga abakozi b'Imana bemerane kandi nsabira imbaraga abakozi b'Imana bagenzi banje batangiye kwica ruto ruto basabira uburinzi uvuze ikarengwa murageranijwe nkuko nakubwiraga nyine biragoye cyangwa biragoye kwakira kumva ko habonetse umuntu uvuga ngo abavuga butumwa nabo harimo ishyari ku buryo babitirira urupfu rw'uwapfuye kuko bamugiriye ishyari cyo cyo ni ikintu kibura ushobora kugita nge iyo ntekeje ku kintu nyitekerezaho byagutse nge nyitekeye ubundi nyina n'inzi n'ukuri si byo kukubeshya kandi mama Leone nari nzi yuko nta mupasteri nshobora kubona bavuga ngo yateye umukobwa inda atari umugore we nari nzi ko nta mupasteri nakuma bavuga ngo yari amafaranga y'umuntu nanzi ko nta mpasteri nakumva bavuga ngo namugurije amafaranga arayanyambura nanzi ko nta mpasteri nakumva bavuga ngo yajyanye n'abantu mu butayu gusenga atera y'umukobwa inda nari nzi ko nta umupasteri namufataga nk'umuntu w'intangarugero ariko niko nange niko nabifataga ibi bintu tubibonye tugeze ino ubundi niko byari bimeze rwose ntiwigirire nabi niko byari bimeze ibi bintu tubibonye tugeze ino kuko twe twanabyirutse abapasiteri batubwira ko niyo twebwe niyo twahagararanaga n'umusore mu nzira muvuye no kurepeta baragutengaga ni ukuri bagiye badutenga kenshi bakubona uhagararanye n'umusore muvuye kurepeta ku kagoroba muhagararanye ahantu badushyiraga inyuma y'itorero ibi rero tubibonye tugeze ino nakateye reka tubasengere mwami Yesu turagushimiye cyane kwabanye natwe muri iki kiganiro ibyo wagombaga kumvisha abantu bawe nibyo watunyujijemo turasabye ngo iri jambo riherekeshe imbaraga z'umwuka wera kandi umuntu wese ugiye kubyumva bigira ahantu bimukura naho bimujyana tubisenze dushima mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amen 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 ejo nakintu njya ndenzaho